inshuti zanjye nkomeze kwifuriza rero gukomeza mugahaha ndetse mukanaronka nizere ko aho muri ku mpande zitandukanye zose z'isi muri amahoro. Uyu munsi rero ikintu nafuje ko tuvugaho ni ikintu kijyanye na renewable energy. Nk'uko tugenda tubibona cyangwa se buri munsi mu makuru ugenda ubona ko ikintu cyitwa climate change, ihinduka ry'ikirere, ihinduka ry'ibihe rigenda riba rinini, rigenda rigira impact nini ku buzima bwacu bwa buri munsi. Akenshi rero ntabwo twavuga ko twebwe iyi generation ari twebwe kibazo, ko ni ikibazo cyatangiye kera kuvaho globalement ku isi yose hatangiye gukoreshwa ibintu bijyanye na oil na gas ndetse no gukoresha charbon cyangwa se coal. Ibyo bintu bitatu mvuze rero akaba ari byo binini cyane, niyo nyirabayazana nini cyane mu ihindagurika ry'ikirere, bituma habaho ubushyuhe buri excessive burenze, ugasanga wenda tuvuge nka za mvura zisigaye ziza zitateguje umuntu atazitekerezaga, ugasanga niko gushya gusigaye guhari, ndetse ukabona ko future yacu izagenda irushaho kuba mbi, amadesert akiyongera, ndetse n'ubuzima ubwabwo kubera amapollution ugasanga hari ukuntu ubuzima bwacu buzagenda bubangamirwa cyangwa se bw'abazadukomokaho, hakabaho nyine amachangement menshi atandukanye. Mu buryo bwo kurwanya rero cyangwa mu buryo bwo gushaka solution zatuma turushaho kugira ubuzima bwiza, ndetse na klima yacu cyangwa se ikirere cyacu cyangwa se uru rugo rwacu ko navuga niho dutuye, mu buryo bwo kugira ngo harusheho kuba heza dukore entretien yaho, nibwo abashakashatsi bagiye bavumbura, sinavuga ngo baravumbuye ariko kundi science igenda itera imbere, noneho baza kubona ko hari ingufu dushobora gukoresha ziturutse ku bintu biri naturel, tutakomeje kwibanda ku byo twari dufite nyine byari bimaze gutera imbere, byari bimaze kuzana amafaranga menshi. Kuko industry ya oil na gas nako ni industry nini cyane ihora influence decision nini, yaba ari politique yaba ari ubuzima bwa buri munsi gutyo. Igihe nari nkiryamye rero kwa Muhire Kimironko, ntabwo nari nzi ibintu bijyanye na renewable energy cyane, ntabwo nari expose nabyo cyane. Bifata umwanya nyine kugira ngo ubimenye. Ikintu cyatumye wenda mbisobanukirwa cyane nuko nagize chance nkaza kubona hari domaine ushobora kubikoramo, hari ni carrière ushobora gukora, cyane ko ubu ngubu ndimo ndabikoramo masters mu cyo bita energy systems engineering. Rero ntagiye kuba complica ngo nza neza hashi na za kizose, reka mvuge gato ya kuri ubwoko bwa renewable energy. Renewable energy ni izo mbaraga nyine ziri naturel, dushobora kuzisanga mu izuba rikaba imirasire y'izuba, bakaba bayiharvestinga se cyangwa mu kinyarwanda byita gusarura, barayisarura ku buryo ishobora gukoresha mu buryo bwo gucana amashanyarazi, yaba ari amashanyarazi yo ku nzu, yaba ari amashanyarazi y'imodoka, musigaye mubona imodoka nka Tesla ikora n'ibindi byose. Nubwo utavuga ko 100% wenda tuba twaritse gukoresha oil, kuko no mu bikoresho bikora ziriya modoka niko navuga haba harimo nk'utuntu tugiye nyine n'ubundi dushaka ko umuntu akoresha izo oil n'ibiki byose. Ikindi cya kabiri navuga nibyo bita hydrogen. Hydrogen rero ko aba ari hydrogen bashyizeho bagateranyaho oxygen, noneho bigakora amasel bashaka gukoresha nyine mu kugira ngo akoreshwe muri transport. Noneho hakazaho n'ikindi rero bita imbaraga zituruka ku muyaga, ndumva bamwe mujya muzibona bya bintu bihora byikaraga mu kirere. Hakaba hari imbaraga nanone bita geothermal, akaba ari izituruka ku bushyuhe busanzwe buhari mu butaka, munsi y'ubutaka. Hakabaho n'indi mbaraga ya gatanu bita biomass, ikaba ituruka ku bihingwa. Ibihingwa bigenda bikabora, noneho bakaba basaruramo za mbaraga nyine nk'ukuntu nagiye mbivuga. Ubusanzwe rero uko dukoresha navuga uko dukoresha energy bisanzwe cyangwa se n'ama oil n'ibiki byose, ibyo bintu byose bituma univers yacu yandura. Ubusanzwe natural gas ifata 29%, ugasanga ko petrol ibikomoka kuri petrol bifata 37%, naho ibiva kuri charbon bikaba bifata 15%, noneho imbaraga zituruka kuri nucleaire zikaba zifata irindi janisha risigaye. Noneho ukazasanga dufashe 10% bya natural gas byagombye kuba byakavaringa izo mbaraga dukura muri ibyo bintu byose bitwangiriza klima yacu.
icyiza rero cyo gutuma cyatuma twitabira cyakagombye kutumotiva kugira ngo twitabire nyine kwimburesinga cyangwa gukoresha izo renewable energy harimo ko yadufasha of course mu kugira ngo climate yacu ihinduke irusheho kuba nziza. Ikindi byadufasha kugira ngo pollution igende igabanuka. Pollution ndavuga nk'iriya wenda se iterwa n'amatransport, ama emission y'imodoka, iterwa n'inganda zigenda nyine zitanga uriya mwuka ujya mu kirere, ariko turamutse dushatse uburyo dukoresha imbaraga zituruka nko ku izuba cyangwa ku muyaga cyangwa se kuri ibyo bintu navuze, hari ukuntu klima yacu twaba turimo turayirengera. Ikindi kandi cyiza cyo gukoresha izo natural ibyo bintu biri naturel twahawe na Nyagasani nuko ubwabyo ntabwo bizima. Izuba rizahora ryaka kugeza igihe nyine Yesu azazinga twese tugataha ariko ubundi nta hantu izuba rizigera rijya, ugashyiraho n'umuyaga uzahora uhuha, ibintu nk'ibyo ngibyo. En fait n'uburyo kandi bisigaye noneho bitangwa no kuvuga ngo umuriro w'amashanyarazi, yes, umuriro uturuka kuri ibyo kuri izo energy nyine, n'ubundi usanga hari ukuntu ibiciro bigenda bisigaye biba bikeye, kandi kubera ko ari ibintu biri naturel ntabwo usabyuka ngo ubwire umuntu urumva ngo facture yawe turayongeje ngo kubera ko ngo amashanyarazi ngo yongeyeho 5%. Oya, kubera ko azaba ari izuba nivuga ngo n'ibiciro bifite amahirwe yo gukomeza kuba biri constant, nayo yakaba ari indi avantage. Nk'abantu rero bakora no muri izo domaine, ubusanzwe ubona ko tuvuge niba nk'umuntu umugurishije panneau solaire ubundi umuha byibura garanti y'imyaka 30. Imyaka 30 rero ndumva ari myinshi pe. Uba uzi ko noneho amafaranga yawe wemvestishije kugira ngo ugure nk'iyo systeme azaba yaragarutse. Ikindi wenda navuga kuri ibyo bijyanye n'izo mbaraga nuko hari n'ukuntu ubona zikoreshwa mu masosiyete kandi bikagirira umumaro abantu benshi. Hari ukuntu umuntu ahitamo kugira nka panneau solaire ku nzu ziwe, ariko hari nk'ukuntu muzarebe ndumva hari nka plants nini bagenda bashyira mu Rwanda kandi ukabona ko zigenda zibenefitinga abantu ku buryo bugaragara. Nubwo rero hari amavantage navuga yo gukoresha iyo mirasire y'izuba, yo gukoresha umuyaga, yo gukoresha hydrogen, hari n'izindi rero desavantage wenda zazo ntabwo nazibahisha. Biracyagoranye kugira ngo twubake wenda nka aeroport ibe powered na solar panels gusa. Hari ahantu hanini ubu ngubu ushobora kuvuga okay, hari intambwe igaragara yatewe. Tuvuge hari nk'amastade akomeye manini ubona ko nta kindi kintu bakoresha uretse panneau solaire, ariko nko ku ma airport cyangwa se ahandi hantu nyine hari ahandi bikigoranye iyo technology itaraboneka cyangwa se imbaraga zitaragura ku buryo dushobora gupowaringa wenda tuvuge the whole city gutyo icyarimwe. Nkuko nigeze kubivuga kuri za modoka rero ziri electrique, n'ubundi haracyarimo involvement gatoya y'ibyo bintu turimo turarwanya. Ugasanga ko hari ukuntu niba dukeneye gukura tuvuge wenda nk'amashanyarazi nko mu Kivu wenda tubivuge, hari ukuntu ibikoresho bikoreshwamo bishobora kuba byarakoreshejwe ubundi buryo nabwo bwangiza ikirere, ugasanga nayo n'indi contrainte. Ikindi wenda ntabwo biri affordable ku bantu bose. Ntabwo ari nko kuvuga ngo uragenda hariya gusorome inyanya ibintu bimwe bibe birarangiye. Muri conclusion rero ikintu navuga nuko marigiye ko mbivuze nkaho ari introduction, nzagerageza wenda nkoreho utundi video anakibanda tuvuge kuri solar gusa cyangwa se nkafata nka hydrogen gusa. Ariko niba uri umuntu wize engineering ukaba ushaka kwagura kariya yawe, ni ikintu warebamo. Mu myaka yashize oil bayitaga ko yari the old gold. Ubu urabona ko oil ntizagenda ngicike burundu, kuko so far imodoka ziri mu isi zirenga biliyoni 6, ariko imodoka zikoresha electric cars zifite byibura miliyoni 7. Urumva ko turacyari hasi ugereranyije na oil. Ariko nanone urebye ubushake yaba ari UN gouvernement bafite mu kugira ngo bashyire imbaraga mu gukoresha nk'imodoka ziri electric, mwarabibonye no muri Kigali, ntekereza ko
wakabikonsidera nka kariyeri, yaba ari kujya mu modoka ziri electrique, yaba ari kujya mu bijyanye n'amashanyarazi. Harimo opportunité nyinshi cyane, kandi nanone ukamenya ko urimo urakontribuya mu kintu kiri positive. Niyo handi uvuga uti byibura hari uruhare rwanjye cyangwa se hari umusanzu wanjye ndimo ndatanga mu kugabanya nyine pollution, cyangwa se mu kurwanya nyine ingaruka zigenda zizanwa n'uburyo ikirere cyacu kigenda cyangirizwa n'ibintu byinshi bitandukanye. Urugendo ruracyahari, ariko igishimishije nuko nubwo navuze ngo powering wenda the whole airport, ntabwo ndabona ahantu byakozwe, ariko byibura nk'ubu hari nk'indege bakoze ku buryo zidakeneye kerosene, nyine ibyo basanzwe bakoresha kugira ngo indege ziguruke, aho ugasanga wenda hari bakoresheje nka hydrogen, bafata nyine ibyo bintu by'abanyabwenge byose, ugasanga ko urugendo rurahari. Urabona na za Tesla zimaze gutera imbere, kampani zikora ibintu bijyanye n'ariya mashanyarazi zagenda zikura. No mu Rwanda zirahari, hari za Bbox, hari za Kizose. Rero ni ikintu kiri intéressant, atari tout simplement ku mugabane wa Afurika, wa mugabane ufite abantu barenga miliyoni 600 batagira umuriro, kandi ari twebwe dufite electricité, twe dufite izuba kuruta abandi bose. Urumva ko uri nk'umu entrepreneur ugatangira gutekereza muri iyo angle, ufite ubushobozi bw'ukuntu ushaka kujya muri iyo industry, nacyo ni ikintu gifite future nziza. Murakoze cyane kuntega amatwi. Niba wenda muri iyo industry cyangwa se muri iyo field hari ikintu bifuza ko nazavugaho ubutaha, wamfasha kugira ngo at least nzabibaganirizeho, ariko nibanze ku bintu nyine biri intéressant, n'ibintu wenda se ushaka kuba udasobanukirwa cyane, utumva imikorere yabyo mu bijyanye n'ibyo ngibyo. Ntabwo ndi umu expert cyane, ariko imyaka ihagije maze kubibamo, maze kubikoramo, ko niko kazi kanjye ka buri munsi. Ndi confident, I'm so sorry, ndi confident ko natanga ubumenyi, n'abasangiza ubumenyi bufite aho bushingiye. Mukomeze mubane n'Imana, icyumweru cyiza, kandi tuzongere guhura muri amahoro. Akamwenyumwenyu ari akamwenyumwenyu. Ndabakunda cyane, nitwa Bukize. Bye.